Mumeze neza? Muriteguye mwese? Yego, boss. Ahubwo se turatangira ryari? Turabitegereje. Tuza wowe, turatangira mu kanya. Ubundi ubu ngubu aka kazi turakabona, ufite icyizere? Okay. Urabona n'amasaha agiye. Nizere ko biteguye kubazwa kandi bagatsinda. Kabisa, bagomba kubitsinda byanga byakunda. Okay, babwire bitunganye sha, baze tubakubite ibibazo bibatsinda shenya uko. Muri bubitsinde? Turabitsinda. Wowe urabitsinda? Aha umaze utagitsinda wayitanga. Wowe uragitsinda ashaka do. Ahubwo bitinze kuza. Tuzayo mu kanya, birakunda. Bizi. Wa mbere ninje sha. Muraho neza. Turaho. Bite, musore? Ya, ni byiza. Ok, musore, witeguye kubazwa se kandi ugatsinda? Abyiteguye, ahubwo mwadutindiye. Se sha, ko ndiwe mureba umujaji wacu wamukunze sha, tumuguhe. None musore, watubwira amajuru abaho? Iya, amajuru nangahera ni atatu. Watubwira irya mbere? Irya mbere ni irya Gasogi. Kurikizaho n'irya kabiri ndetse n'irya gatatu. Irya kabiri ni Kamonyi, irya gatatu hano mu ijuru. Ndumva ari ayo ngayo, ba nyakubahwa. Yego ye, bagenda, wagerageje. Okay, ubu si twahamagara uwa kabiri? Niko bimeze. Bwira uwa kabiri aze sha. Okay, musore, ikibazo rero ngiye kukubaza kiragira kiti: ese nyina wa Yezu ninde? Tu ni Bikira Mariya. None se umukinnyi wa mbere ku isi ninde? Yewe we, ni Ronaldo. Ese wemera ko Yezu azazuka akaza kuburanira abazima n'abapfuye? Bamwe barabyemera, abandi bakabihakana. Okay, igendere, watsinze. None se bimeze gute? Bakubajije ngo iki ko ngiye nize neza, wambaye ukankopeza? Ariko man, njyewe ibibazo ntabwo mbyibuka, ariko ibisubizo byo ndabyibuka fresh. Ibisubizo nta kibazo, nanjye ibisubizo nkeneye, nta bibazo nkeneye. Icya mbere, ushyireho Bikira Mariya. Icya mbere Bikira Mariya. Kabiri, Aha. ushyireho Ronaldo. Nuko icya gatatu? Gatatu ho ni n'ikibazo gikomeye cyane, ho uravuga ngo bamwe barabyemera, abandi bakabihakana. Nta cya kane gihari? Icya kane wapi, wenda wowe bashobora kukibaza. Ayo nayariye. Musigaye muri babiri kandi abandi babajijwe, kandi nizeye ko batsinze, namwe mugomba kubitsinda. Turatsinda sha. Ubwo se nihatsinda abantu batatu biragenda usa? Sawa, ndaba mbareba. Icare sha wowe, haba nzagenda umukobwa. Bwira uwanyu maze disi we. Utubazo turoroshye cyane. Nditeguye kandi nkabitsinda. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: umukinnyi wa mbere ku isi ninde sha? Umukinnyi wa mbere ni Bikira Mariya. Niko none se ubwo se nyina wa Yezu ninde? Ni Ronaldo. Niko sha. Ikibazo cya gatatu, ariko se sha, uri umusazi? Bamwe barabyemeza, abandi bakabihakana.